bakunda gusaba iteka ryose
kuba ngo nge nta buhamye ngira sinigeze nkwa sinigeze ntera igipfunsi sinigeze murashaka ubwo buhamye bunde iso wagize se mvuga ko nateraga igipfunsi binejeje murahirwa kuko mwakijwe mudasogongeye ibizira niyo mpamvu nasomye ijambo muri bataraga kuva muri bato none mumaze imyaka muri mu murimo mu gihe jyewe nakijwe mfite imyaka 20 n'itanu ndindushye mwebwe mwakijwe muri bato mukwiriye kugira iryo shimwe ryo kubona korale yanyu yarabaye korale ya Sunday School ikabyiruka ikabimaze iyi myaka yose muri mu murimo w'Imana ishimwe rikomeye nta buhamya tuzumva yuko mwanyoye urumogi hano urwagwa bazi bavutse mu nzu y'Imana barirwa n'amata y'umwuka bakomeza gukorera Imana murabera murabatagatifu mugubwe neza kugeza Yesu agarutse ukomeze guharanira kwera kw'Imana kuko ngo urabanye umugisha ijambo rya kabiri ngira ngo bifurize n'iri nuko nta kitunezeza nk'abashumba kubona abantu batangira ari bato ariko bagakomeza kugendera mu kuri nayoboye korali y'abantu 7 nayoboye n'umudugudu w'abantu 13 rwose murabizi ko umuntu yayobora umudugudu w'abantu 13 ariko abantu 7 barangoraga kubahuza ari 7 twari dufitemo 2 b'intagorwa kandi nkategekwa kubayobora no kubasaba guca bugufi bisaba iki kugira ngo korale itere imbere bisaba kubabarira mu bintu umwanzi wacu ateza cyane mu itorero azana ikintu cyitwa kudahuza desinyo nicyo cyaha kiri gikomeza ndabwiraho na korale RBT mu bintu muzabona satani arwanyisha korale no kubagonganisha imitwe ntimwumvikane mwangane muburane murwane bicike kandi burya nta kindi abashaka kubakorera no kugira ngo izina ryanyu ibe ribi abicira umumaro pe rero formule y'umurongo mukuru kugira ngo korali ikomeze irambe ijye mbere iri mu Baroma nk'uko byanditswe haravuga ngo ikibi cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi ikiza niyo formule ya kretiyente ubukristo ni ukunesheshe ikibi ikiza si ukwitura ikibi ikibi ahubwo ikibi cye kunesha unesheshe ikibi ikiza umwami abashoboze iyi aniveriseri ibabera amateka mashya nayo byatambutse ubyibagirwe korali Impanda yavuze ngo ndamanirwa ndasiganirwa kujya imbere hera n'ibipfunsi ndahusha kugira ngo ndebe ko nasingira icyo kirisito yamfatiye kandi ibyo ndabibwira itorero ryose mu ntambara muzabona ihura nazo mu itorero ni ukudahuza kuko isengesho ry'umutambyi mukuru riravuga ngo bazabumwe nanjye mbumushumba umwe rero murwanire ubumwe bw'itorero ubumwe bwa korali ubumwe bw'abakozi b'imana ubumwe bw'abera ubumwe bw'abanyarwanda kandi kugira ngo muzagere ku bumwe bisaba imbabazi bisaba kwihangana bisaba tolerance bisaba guhumiriza ugasa n'utareba ikibi kuko urebye natwe ubwacu dukomeje kuba uko turi imana ntiyatubabarira ariko ijya yirengagiza ibibi byacu ikatugirira impuhwe mubabarirane mukundane mushyigikirane kugira ngo mushimire rero abaterankunga bise inkoramutima za korali buriya rwose muri ADEPR si mu karere ka Kicukiro mpagarariye gusa mu mubare w'abantu barenga 2,000,000 usanga hafi cya 3 ni abaririmbyi cya 3 cy'abakristo bacu ni abaririmbyi kandi bibimbiye mu mitwe y'amakorali korali rero muri ADEPR ifite umumaro kuko iyo babaye abana beza ni inkingi z'itorero ariko bagirwa n'iki bagirwa n'abaterankunga aribo nkoramutima za korali mfite ishyari ishyari mfite ni irihe kuki mutaba abaterankunga bange kuki mutera inkunga korali gosheni na RBT ngiye muzambera inkunga ku wa kangahe
itorero niryo rirunze ariko ndashaka inshuti zitwikora gutina za masudu. Why not? Mwese muri zo? Mwese muri zo? Imana ihabwe icyubahiro. Ariko ntabwo ndabasaba amafaranga ngo muyane usibye amaturo. Ariko umusanzu ntawo mwari mwampa. Ariko hano bagiye kugura ibyuma bajya baba bati nyaboneka muduteranize umusanzu wa miliyoni eshatu. Ako kanya inkoramutima zikayakusanya. Ndabeshye? Ndagira ngo nshimirize inkoramutima zigiye zitanga ubutunzi bwazo gushyigikira ibikorwa byakorana. Mubashimire rwose. Muri abagabo beza. Impano yo guhagarara hano umuntu aririmba nziza. Ariko impano yo gushyigikira igikorwa cy'umurimo w'ivugabutumwa muri korale ni cyiza cyane. Shimira abantu bakunda korale bayitera inkunga bashyigikira korale. Mudufashe umurimo mu buryo bukomeye. Ndagira ngo mbabwire ko ibikorwa byose mureba dukora korale zibigiramo umumaro munini. Nibwira ko umushumba wa Rwampara n'igihe leta yadusabaga gutunganya gusukura abaririmbyi nibo ba mbere babigiramo uruhare. Turabakunda, niyo mpamvu tubashyigikira. Ariko turagira ngo tubasabe kimwe, muharanire kuba abera, mukundane bigaragare, mushyigikirane biboneke, kugira ngo ubutumwa bwanyu butabaho umugayo. Kandi natwe turabizeza inkunga yacu yo gukomeza kubaba hafi tubigisha ijambo ry'Imana, kandi tunabagira inama kugira ngo umurimo w'Imana twese hamwe duteruye umunsi umwe tuzumva ijwi rya nyuma ritubwira ngo nimuze bagaragu bakiranutse muri bakeya winjire mu munezero washobuje. Iryo ni ijwi ntegereje, kandi uyu munsi abayobozi babivuze bavuze ngo icyiza Imana yakoze ni uko itarabahemba tutarahagera. Wakoze Pastor wanejeje cyane. Ubu munsi ntibaraguhemba amasuku uko ataragera, kandi nanjye nimbatanga ntabwo nzahembwa gutaraha. Tuzahemberwa rimwe kuko umwami wacu arakiranuka kandi arera, azaduhera ibihembo rimwe kandi nitwinjira ntituzasohoka. Ndanezerewe rero kuko uyu munsi wa none nanjye mbaye muri uyu munsi mukuru, kandi tubifurije isabukuru nziza. Tubifuriza kugira ngo iri ngiri ribe itangiriro ry'ibindi bishya n'ejo n'ejo bundi muzakora ibindi birori, kandi turabifuriza gukomeza kuba mu mwuka mwiza mwerekana ko Yesu ari umwami. Yesu abaha umugisha. Yesu abaha umugisha. Murakoze. Murakoze. Kandi rero mumbere umuterankunga. Inkunga ya mbere mbasabye ndabasaba amasengesho. Nzi ko Imana ikora ibitangaza ariko mfite igishako. Mfite igishako cy'umugongo kiranyishe. Umuntu ureba ndigaragura ntya nataha sinsinzira. Mfite uburwayi mu mugongo, umugongo urahuze. Kandi murangarukira muri salle d'operation bakajya impaka tumubage tumureke. Uzaba urwaze pole pole uzawubwiramo cyangwa usaze. None uyu munsi wa none maze imyaka 26 urwaye umugongo. Nawubyariyemo abana b'abahungu n'abana b'abakobwa. Iryo vugabutumwa nabaye umushumba n'umurwayi w'umugongo maze 20 ans. Bientôt nzaba ngiye mu masaziro, ariko Imana ishimwe kuko tuzambara umubiri gushya utarwara utarimo ibibazo. Tujye kudusengera kugira ngo umwami yadukize iki gishaka. Kandi turabasaba inkunga musengera itorero ry'Imana kugira ngo tube amahoro twerekane Kristo. Kandi uko byagenda kose turaba Kristo. Hari ikintu kiye kimbabaza cyane iyo mu itorero ryacu abantu bagiriza mu binyamakuru. Birambabaza. Birambabaza pe. Birambabaza nkasaba abakristo kuba abakristo. Birababaje niba banditse ku itorero nawe ugashyiraho comment. Uri umukirisito. It's a shame. Itorero ni mama. Itorero ni umubyeyi. Mu byago biritera bijya rihubwo no gutega amahoro mu bihe bizaza. Ntabwo mama wawe yaba umwenda ucitse ngo nawe utabure. Ni isoni. Twebwe abera dukunda itorero, turarisengera, turarishyigikira. Kandi kugira ngo tuneshe ikibi ikiza. Kandi itorero perezida wa Gusheni yavuze ngo imiyaga ntizabura n'imiraba izabura. Ariko mwumvise ishimwe rya none? Nawe umuyaga none se muranye ngo sitopu itorero ryo ntabwo rizajya muri sitopu. Buriya bwato bwashushanyaga iki?
itorero ariko Yesu agenda hejuru y'ibigogo itorero rikakomeza rikajya mbere. Ndabashimiye cyane ko mwagize ibihe byiza nanjye nahembutse musengere aka kantu kamfashije kamare iminsi no kugira ikintu kiribuze kunyambura umunsi nambaye nongeye kumva hari akandi gashya nahembutse cyane nishimiye seke kugira ngo iyi mpamvu mwamaduhaye tuyigendereho iminsi mirongo ine idusunike itwerekezo wacu isi yo turabashimiye bashumba gutegura ibiterane nk'ibi mwavuze ngo impanda nayo muri uku kwezi izategura yewe mu kwa munani impanda imana nifashe mu kwa munani nzazi twongere dukomeze gushyiraho gutegura ibiterane itorero rihembuke umwami wacu Yesu Kristo araza nta cyamezeza ko kubona abana bagendera ukuri imana ibahugutishe. Mwigisha wo mu giterane cy'impanda yabonetse byarane kandi umusomo amasomo uko byarane ko mana yanjye mbona ari byiza we bizamera bite mu ijoro mbona ari byiza we bizamera bite mu ijoro Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ndashaka gushimangira ijambo narivuze yuko 20 natambutse tugiye gutangira kindi gikagishasha amen ikindi gikagishasha kigomba gutangira na mateka mashasha ibitaragenze neza bigende neza kurusha abatabana amahoro babana amahoro twamamaza ubutumwa nk'inzandiko zisomwa na buri wese turabyiringiye gosheni yego izadukoresha iby'ubutwari yego tuzagendera hamwe yego umwami azadushyigikira amen uko tuba umwe hano mu isi iki imana izatujyana mu ijuru turi umwe ibyo imana idushakaho nibyo imana ishaka itorero kandi turabyiringiye ko imana izaduha imbaraga zituma goshe ibyo imana yababwiye kera mu kira abana batoya bizasohora byose atavuze na bake imana iwe umugisha imana iwagure kandi ibahe imbaraga hari umuntu umwe tugiye guha avuga ijambo mu bashaka gushima imana hano umuyobozi w'abaterankunga aze avuge hanyuma naze hari igihe biza kuba bifitanye isano zugiye kuvuga n'umukurikira ntureba se haleluya haleluya Yesu ashimwe amen uyu ni umutware wanjye nimubyibaze uko wamuhobeye umutware wanjye kandi hashimwe imana yaduhaye abagabo beza badukunda batadukubita batadukurame mani shime ibi bintu bifite impamvu mani shime mani shimirwe ukwiri mushumba kakano yarakavuze umva karacengeye imana ishimirwe ukwiri kiraha rero ntavuga ibintu byinshi kuko duhinja tuvuga ibintu byinshi abantu afite naze abantu twari turi muri Sunday school Imana iduhamagara ikiciro cya mbere cya nyuma ya genocide cyacukijwe cyavuyemo ikorali yari jyewe abasigaye muri korali ni jyewe Marafiki n'uwitwa Jacques yakoze ntago yabashije kuboneka mutakirwa abandi baje turi urubyiruko tumaze gucuka ariko abari bari muri Sunday school cyangwa se ishuri ryo ku cyumweru nitwebwe hano harimo nabandi twatangiranye tutagikorana imana yagiye yagura mu buryo butandukanye habaye hari abagihari bahaguruka nabo itorero cyangwa se iteraniro ryose rikababona haleluya nimuze ni umunsi udasanzwe bishika mugiye bari kuza tube dushima imana haleluya haleluya twashimi imana ibintu byishikomeye twa mwabonye dufite amaranga mutima atangaje Sunday school abantu twatanye mu Sunday school muri Maranatha n'urubyiruko tumaze no kurubyiruko nibaze nta kibazo kuko niho imana yaduhamagariye imana turayishimiye kuko yaduhamagaye tungana gutya yakoze ibintu bikomeye murabona ko twari umubare munini kandi rero turashima imana kuko yatugiriye neza hagati muri twebwe duhaguruka twari abana batoya bari muri primaire imana iturindira mu nzu yayo ntabwo tuvuga ibintu byinshi abari nigeze kuvuga kare ngo abariho nabagushima muri twe hari abantu batuvuyemo icyo gihe ari n'abakobwa hari uwitwaga Miriyeri uwitwaga Clementine ndetse n'uwitwa Ange
ndumva benshi banamuzi fiye mu bihe byashize ntago aho hose ntago bazibagirana ariko abenshi muri korali ntago babibagiye icyo rero bifuje gushimira imana mana nishimwe kubabona byatunejeje mitima yacu yaguwe neza dushimira imana ko yabanye natwe twari abana batoya byaduhigaga byari byinshi haramagamo menshi yari yaratuvuzweho ko tuzaba abastari ko tuzaba imbobo by'umwihariko jye nari mvuye muri Orferinage Jenoside ikirangira mpingukira ha ubwo rusengero rwanyakiriye imana yakoze ibintu bikomeye hari abantu batubwiraga ko tutazigera dukizwa ngo tumare iminsi tugiye kwiga tugize umugisha wo kwiga batubwo mugiye muri secondaire ntimuzayarangiza atubwo muyarangije ntimuzakomeza gukizwa muzagwa muzaba ibintu by'ibirumbo y'amazina mabi imana dushimira imana ko yaturindiye ugakiza uyu munsi dufite ishimwe rihatsirindi imana yaduhaye agakiza ikatwimenyekanisha turi abana bato uyu munsi tukaba tuyizi ikomeje kutwishurira mu buryo bwinshi ni imana ifite amabara menshi atandukanye imana ishimwe ikindi rero twashimira imana tutavuganye na bene data ariko twabitekereje nk'abantu tukiri mu murimo w'imana ndi kumwe na Rafiki twaratekereje tuti ntabwo uyu munsi warangira gusa hari abarimu batwigishije harimo bitwaga ba mama Buzoya Charles nawe yari mwarimu wacu Pasteur Mark abo ni abantu bagiye baturagizwa hari abantu benshi Pasteur Damas niwe muntu wa mbere niwe mu pasteur wa mbere baduhaye uniforme y'ishati ya Blessier iriho akantu k'umutuku Pasteur turabyibuka ubu nitwayambara ngo idukwire ariko turazirikana turazirikana umushumba rebero duhabwa paruwasi imana yamukoresheje iby'ubutwari yarahari hano hari abantu benshi twakoranye umurimo w'imana nitwabarondora mu ijambo rimwe turabashimiye imana mwakoreye ibahe ibingana n'ibyo mukenye byo mukeneye ni byinshi ariko umugisha tubasaba uyu mugoroba tuoriyanse ku byo mukenye imana ibahe ibingana n'ibyo mukenye turashimira itorero rya Rwampara ryatureze ni igitangaza no kuba tukiririmo kuko mwene data yarashatse ahita agenda ndashima imana ko twongeye kwizihiza anniversaire imyaka 20 yaragarutse imana ibishimwe imana irinda ijambo ryayo ikindi dushimiye imana gikomeye nuko muri abo bari mu harabo tukiri kumwe hari mama Christia urimba mu mpanda hari na Vere mama Christia shuwa kwa yagiye no muganga yari yambwiye ko hari giye kumugora batagihari ariko twifuje gushimira Vere Verenaze twanamugeneye impano ni ubusa buruta ubusa busa n'akantu gatoya yari umwarimu w'umusore ariko yatureze neza akwiriye gushimirwa rero abakoze neza bakwiriye gushimirwa ahagarariye abarimu benshi baturutse imbere kuko turacyabana mu murimo w'imana imana igumisha vere twarabizirikanye iyo tukubona uri kuri tekinike turabizirikana umuntu rero ni muri protokole twahaye impano nayizana ya vere ajya yireba yibuke yuko yareze ajya yireba yibuke ko hari abana yareze bari kunesa hari igihe umuntu kubana be cyangwa n'abandi ariko wagize umugisha ko ashimiwe akiriho iyi ni impano twakugeneye vere vere reba hano reba uko bari baramashi hanyuma uretse korari abandi bari basubiyeyo hanyuma hanyuma twumve Vere. Alleluia. Mushumba akagere katukiro. Amwe n'abashumba bacu. Ba paruwasi yagwa mara. Ese nabandi bashumba barangaha. Nkanje president w'abaterankunga cyangwa inkora mutima za korali Goshen. Turashimira imana cyane ariko nabwo nashimira imana nge nyine namagaye. Ingora mutima dufatanyije uwo murimo nibaze aho bari mu myanya yabo baze dufatanye gushima imana
mora mushima muze awe muri mwese Shakariko, na mama wacu, mama Sembwa, ya mama Jean Paul, ya Zanga, na kwenye kungu tunga na gusa, arabata bashiye kuboneka, ariko turabahagarariye n'inkoramutima. Je suis un peu plus jeune. Rero kora rwo chene uko mutubona ngaha imyaka tumaranye yose kwanezerewe cyane ubyumve ko dushimye imana cyane ibyumva wo iherereye mu ijuru kandi kindi nashimye imana cyane ndashima ko nabonye abo mwatangiranye umurimo w'imana nababona ngaha uyu munsi wa none cyanejeje imitima yacu n'inkora mutima rero mu byumve ko imbaraga mu mutanga mu murimo w'Imana dufatanyije namwe mu byumve ko nabwo ibyo mukora natwe nkuko Imana yaduhisemo kugira ngo dukore umurimo w'Imana muri kora gosheni dufatanyije namwe kandi mwumve ko igihe tukiri kuri iyi si nta kindi twahamagariwe uretse gukorera Imana mwaba nashimira rero bayobozi bacu nashimira cyane inkora mutima kuko uburyo zitanga zikora uyu murimo w'Imana nge sinabona uko nabashimira uretse Imana yo mu ijuru yumva ko mbikwiye ku mutima ubwo mwitanga inkora mutima murakoze cyane bayobozi bacu nangwa cyabashimiye murakoze cyane ukomere Imana amashyi aba inkora mutima zigenda hanyuma mbere yuko twakira ijambo ry'umushumba ndagira ngo ndareke korari impanda ize hano ifite ijambo nirangiza kuvuga turahita twakira ijambo ry'umushumba korari impanda impanda kwayo turabakunda Happy birthday to you. Happy birthday to you, Goshemi. Happy birthday to you. Joyfani Bese, Joyfani Bese, Joyfani Bese, Goshemi. Joyfani Bese. Hallelujah. Bigira umumaro mwinshi cyane kurenza uko umuntu yabo mu mahema y'abanyabyaha rero mu myaka 20 muri bo harimo abamaze iyo myaka bari mu murimo w'Imana n'abandi bagiye bazanye ariko bamwe bagiye bava ahandi bakora umurimo w'Imana rero umurimo w'Imana urakomeza ubuyobozi bwa korali impanda n'abaririmbyi ba korali hari ijambo bantumye ngo nze kuza kubabwira rero muranyihanganira ndarisoma gusa ubundi turaheza impanda twabagendeye iryo jambo ry'Imana rigaragara
mu rwandiko rwa mbere rwa Petero rwa Bakorino ibice byaho ni 15 ku murongo wa 58 hari amagambo ye mu rwa mbere 15 ku murongo wa 58 haravuga ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami umwakereza ijambo ry'imana Magambo Imana uyu munsi hano mukayizere Imana yaremye amashimwe iduti Yezu utekereza ahano mpagaze ni muri kontrole y'umwuka we fungura amatwi wumve Imana yaremye amashimwe mashasha Imana yize gute yaremye amateka mashasha iduti Yezu utekereza kuzabona nibyo ugiye guhura na byo mu izina rya Yesu Jésus contrôle.